Korali Neguza. Neguza ni imwe muri korali zikora umurimo w'Imana binyuze mu ivugabutumwa bakoresheje indirimbo. Ni korali ibarizwa muri Katedrali Paulo Wera Byumba. Iyo korali yavutse hagana mu mwaka w'1997, dore ko indirimbo ya mbere bayiririmbye tariki ya 27 z'uko kwezi ari abantu 11. Mu by'ukuri igitekerezo uko cyabajemo, basanze ari byiza gukorera hamwe mu kwamamaza ijambo ry'Imana. Mu gutangira kwabo byari muhe bibi, dore ko ari nyuma y'intambara hari ubukene bukabije, benshi batariyubaka, dore ko n'ubushobozi bwari buke cyane. Ntibyabaciye intege kuko burya abashyize hamwe Imana irabasanga. Mu gushinga iyo korali Neguza, ngiye ubwanjye nari nsanzwe ndi umukristo kandi nkaba narabonye byinshi bijyanye n'ubukristo, cyane cyane bijyanye n'ivugabutumwa nakuriye muri uwo muriri w'ivugabutumwa rigenda mu misozi. Aho rero naviriye mu cyaro ngiye muri mashuri yisumbuye, niho natangiye kumenya kuririmba. Nagiye muri korali y'abanyeshuri niririmbamo imyaka igera kuri 6 yose namaze ku kigo cy'ishuri. Hanyuma aho ngereye inaha muri Byumba muri 1997 nibwo twatangiye korali Neguza. Korali Neguza nanabigizemo uruhare mu kwishinga, kuko nari umupastori hano nkora nk'umwarimu w'ikanisa, noneho biza kumfasha cyane mfatanyije na Godance, Pastor Godance, dutangira turi abantu bake cyane. Icyo gihe twaririmbaga tuvuye ku kazi tudafite naho turepetera, ariko Imana iradufasha. Rero dutangira umurimo muri korali Integuza, twari abakozi hano bo muri diyoseze b'urubyiruko, kumva nk'abakozi abantu bajijutse tugomba kwishyira hamwe tugakora umurimo w'Imana haba mu bikorwa. Kuko hano urebye nibwo intambara yari kirangira, abakristo abenshi aribwo bagihunguka. Hano harimo muri katedrali abakristo batari benshi cyane, ku buryo wabonaga abantu b'urubyiruko ari bakeya mu gukora umurimo w'Imana. Nuko rero igitekerezo cyaje, kuko twari turimo turi urubyiruko rukora hano muri diyoseze, twumva tugomba gushyira hamwe imbaraga hanyuma tugakora umurimo w'Imana, kuko twabonaga hasa n'ahakonje, mbese bahasusurutsa cyane, bituma tugira icyo gitekerezo kugira ngo kuri tariki ya 27 ukwezi kwa 7 1997 ubwo twatangiye iyo korali, tukajya turirimba turangije imirimo kuko twakoreraga mu itorero na ryo yadushyigikira. Ndi umurinzi wa korali Neguza kuva muri 1998, imyaka 20 irarangiye ndi muri korali Neguza nkora umurimo wo kuririmba. Kera ndi umwana nakundaga gusenga, nakunda kuririmba, ntabwo nakuriye mu itorero Anglikani, nari muri Kiliziya Gatolika y'i Roma. Ariko uko nagendaga menya ubwenge, nagendaga nkunda cyane abaririmbyi baririmbaga indirimbo zo mu gitabo zo gushimisha Imana ndetse n'indirimbo z'agakiza. Ubuhamya bwanjye navuga bwerekeranye n'umurimo w'Imana, icyifuzo cyo gukorera Imana cyanjye mumaze kuba umwana, maze kumenya ubwenge nibwo mama yatangiye kumbwira ati uzakorera Imana. Maze gukura nashatse kujya kwiha Imana mu bubikira, kuko njye nabaye umukatolike, nahinduye ari uko nshatse umugabo. Natangiye gukunda ijambo ry'Imana nkiri umwana muto, kuko nakuriye mu muryango wa Gikristo kandi nize Sunday School, n'ahantu nize primaire twageraga umunsi wo ku wa gatatu wa nyuma ya saa sita wo kwiga indirimbo zo mu gitabo, bituma mfata itorero nk'ubuzima bwanjye, kandi numva ko nanjye narigirira umutwaro wo kugira ngo nzakomeze menye ibindi birushijeho. Marume wari umuyobozi kera yakundaga kuririmba indirimbo ivuga ngo tugende mu misozi tubabwira ibya Yesu bose bakizwe bamenye Imana. Iyo ndirimbo nagiye nyikunda kurushaho,
aho ngereye mu mashuri yisumbuye nabaye umuhereza kandi mba n'umuririmbyi. Nigaga mu ishuri ry'ubugeni, nkakunda ibyo kuririmba, nkakunda n'ubugeni bujyanye nabyo. Igihe twari mu buhungiro nibwo nakunze cyane itorero Anglikane, numva narijyamo. Nyuma muri 1998 nibwo namaramaje rwose, numva nifuje kuba umuririmbyi, nifuje kujya mu itorero nkarijyamo nkanarikunda. Nakoze mu rugo basenga ndabikorana, biba ngombwa rero ko nkunda na korari, biba na ngombwa yuko nzi n'aha ngaha, ariyo mpamvu nageze no muri korari Niguze. Naje n'aha kubera akazi, mpita mpuriramo n'uko korari itangiye umurimo, nshaka n'urugo narushakiye inaha, ibyo byose rero nabiboneye inaha ngaha, murumva ko byose byabaye byiza, Imana rero yagize neza. Ubwo rero narikomeje kuribamo, nabaye mu makorari menshi, nabaye muri korari ya Sunday School y'Imamfu, mba muri korari yo muri Lise do Muhura y'abanyeshuri, mba muri korari zigiye zinyuranye, ndetse ubwo bigeze muri 97 maze gushaka nda turaririmba, indirimbo ziradufasha, bituma nyikunda kurushaho, kandi nkunda bagenzi banjye twakoranaga mu murimo, ubwo ngubwo bigiraho binkura naho binshyira, bituma ndushaho gukunda itorero. Maze rero guhindura mvuye muri Kiliziya Gatolika ngiye muri Anglikane, nibwo navuze ngo ntabwo nshobora kubaho ntafite aho ndirimba, ntafite aho nkorera umurimo, cyane ko nari narabikunze kera. Yemwe kera tukiri abana batoya, najyaga mfi iwacu nkamanuka Irushaki kuri paruwasi, kuri eyari Irushaki Muyumbu, kuri paruwasi ya Muyumbu, nkareba ukuntu abasaza babyina, ukuntu bishimye, ukuntu abakecuru babyina, ukuntu bishimye, ukuntu bahimbaza Imana, nkavuga ngo nanjye byanze bikunze ndagomba kuzakora uno murimo. Ariko na mbere birumvikana naririmbaga mu makorari y'abanyeshuri. Korari ya mbere naririmbyemo ni korari y'abanyeshuri bo muri Collège cyangwa se mu ishuri d'Economie Commerce de Rushaki niko ryitwaga, hanyuma nkomereza muri korari y'abanyeshuri b'abaprotestanti muri groupe scolaire Save Garçon, aho ngaho ni Butare mu Frère Mariste, ari naho narangirije nyine amashuri yisumbuye. Nakomeje no gukora umurimo w'Imana muri korari La Bonne Semence, akaba ari korari twashingiye muri Faculté ya Théologie i Butare. Hanyuma dukomeza n'umurimo w'korari najemo nkunda, kuko kuva kera natangiye ndi umuririmbyi ndi umwana, ndetse amakorari menshi y'abana yagiye abaho nagiye ngira mu ruhare. Turi abambere bashinze korari yitwa Emmanuel. Korari Emmanuel tumaze gukura turahindura tujya muri korari yitwa Philadelphia, ya muri korari yitwa Inkuru Nziza. Hanyuma ibyo birangiye rero nibwo ninjiraga muri korari Integuza. Ngira ngo icyo umuntu yanaheraho ni ugushima Imana ko yaremye umuntu ndetse ikamuha n'impano zitandukanye, kandi izo mpano yaziduhaye mu by'ukuri kugira ngo tuzikoreshereze tuyishima tunahimbaza, kandi tuzikoreshe mu murimo wayo. Ni muri urwo rwego rero, nk'uko mubizi, umurimo w'ivugabutumwa ni umurimo ugira ingeri nyinshi. Habamo ubutumwa dukuye mu ijambo ry'Imana bivugwa n'abantu bahawe impano zo kugabura, ariko hari n'abantu noneho bakoresha izo mpano zo kuririmba, nabyo bikaba uburyo bw'ivugabutumwa. Kugira ubumwe, urukundo, ubwitange nibyo byabaranze muri icyo gihe cyose, ariko bagashobozwa no gusenga. Iyo kora yagiye kuri umunsi ku wundi, n'umubare w'abaririmbyi ukagenda wiyongera uko bwije n'uko bukeye. Gushyira hamwe bihabwa intebe, kwitabira ibikorwa by'itorero babigira ibyabo, byarushagaho kwiyubaka no kugira abakristo bafite roho nzima mu mubiri muzima. Ahera ni
icumi bitegura kujya muri iyo korali ndetse bamaze kuyinjiramo abenshi muri bo ndetse bose uko mubareba bari urubyiruko unababyeyi abenshi muri bo nta kazi bari bafite ubu bafite akazi arabikorera arabakorera leta arabakorera imiryango itandukanye arabakorera itorero mbere ntibari abakozi bafite byinshi rero bashimira Imana umwe ku giti cye undi ku giti cye Tutaraga ku mugezi wa Burani tukaririra twibuka Gisiyoni ku biti bimera iruhande rw'amazi inanga zacu niho zari zibitswe uyu munsi jo kujya mu buryo ndetse batangira kurenga imbibi aha twavuga nko mu gihugu cya Uganda aho bagiye mu mwana wihariye na Olsen Square runyankore rukiga yikabaje urukundo rwacu mwami mwiza uyu mubano uri gukomeze kubaho kandi we rimbuto zikwiriye abihaniye kandi zigumaho icyubahiro n'ikuzo bibi byawe data buja mwiza tugirije neza muri ibyo byose uduhe kubera ko uri imana kandi uri wowe Satani, I'm a soyo sasamu, I'm a
ukomeze amavi yose yosazamukamira kandi wabami torangeze ku bicu agaruka muri yaraje Yesu wanesheje satani amaso yose azamuye bamwitegereze amavi yose yosazamukamira kandi wabami torangeze ku bicu agaruka. Kandi umubano n'andi makorali warushijeho gukomera arimo korali ijwi ry'imbabazi y'i Remera ikora umurimo cyane cyane mu mujyi wa Kigali. Turavuga ngo uko dusangiye ibi biryohereye niko tuzasangira ibiryoshye byo mu buzima bw'uyu muri uko dusangiye ibi bisharira niko tuzasangira ibikomeye biruhije bizavuka muri uyu muri duhane igihango twiyemeze ufatanye tugira umubano n'ubufatanye bufatika tubisezerane bitari ibyo guhura gusanga abantu batandukanye natwe nyagasane twumva turi ubwishingizi bwawe maze ahasigaye tukaganira ibyabaye aciwe imyaka korali zo ziri stable niyo mpamvu rero ngira mushimire korali zacu nta nubwo nshimira ijwi ry'imbabazi ryonyine n'andi makorali kandi ubwo n'integuza nayo ubwo yumve ko irimo kubera yuko korali burya ziri mu bakozi b'itorero batuma umurimo ugumaho kuko buriya korali nibo ba ambasaderi b'amaparuwasi kuko bagira inshuti ugasanga bafite inshuti hehe bafite inshuti hehe bafite inshuti hehe gansabe korali mwaba integuza mwaba ijwi ry'imbabazi n'ababaherekeje n'abandi mujye mwitonderaho umurimo kuko buriya abantu bagaragara imbere y'itorero kenshi kuruta abandi ni korali anabagaragara hanze kuruta abapastori ndetse ni korali ariko ni namwe rimwe na rimwe muteza ibibazo muzarebe Dawidi amaze kuzana isanduku y'Uwiteka i Yerusalemu rokritoma yakoze ya mbere ntabwo ari iy'abatambyi ni iy'abaririmbyi icyo ni mugore yakubumvisha ntimukaririmbire kugaragara ririmba ngo abantu bahinduke ririmba ngo abantu babone Yesu bumvise ijwi ry'imbabazi nteguza integuza ijwi ry'imbabazi ni ikintu cyiza kandi iyo bikozwe biva muri diyosezi ku yindi paruwase ku yindi mbona ari igishushanyo igishushanyo cy'ibintu twagombye gusengera twagombye kurota patinashipu yacu ikazarenga gusurana ariko umunsi tuzatangira kugira patinashipu yo kungurana yo gufatanya yo gukorera hamwe wenda bizahera muri za korali n'amaparuwase none iyo partnership irenge korali ijwi ry'imbabazi n'integuza igiye kuri Saint Paul na Saint Pierre hano wenda tugende turi Yarazikiye
twavuga nka korali Beatitude ibarizwa muri EPR Sonatube ya Kicukiro ndetse na korali Hoziana ibarizwa muri Diocese ya Shyira. Nitwabura kandi kuvuga nka korali yitwa Himbaza ibarizwa muri Diocese ya Kibungo. Hoziana yo kuri Shyira Musanze hanga koraririmba mu by'ubuhanga budasanzwe badakoresheje ibyuma bya muzika dore ko benshi bafite amajwi y'umwimerere biherewe n'Imana adasaba ikiguzi. Nous qui s'y fiquent.
baserutse muri korali Integuza nibwo hagana mu mwaka wa 2008 bashoboye gusohora volume yabo ya kabiri bise Mfite Umukiza. Mfite Umukiza unezeza cyane cyane n'umukiza abanyabyaha bose bose arandinda n'igihe iteka ryose yitwa Imana kandi n'urukundo. Nawe nigira ndoriko uhemba neza kandi niwambura kenshi Imana no kugeragezwa ariko wowe urakiranuka imbaraga zawe nizitendebuka urimo Uwiteka Imana waratuneshereje bitagaje udutegurira umurimo wawe uduhindura intore zawe mwisi Chisa wanje nukuta zava muka chisa kawe yakomeje gukura ibiganisha no kubakira ku bumwe ndetse n'abarimbyi bakakirwa ku bwinshi no ku bwiza aonza basha kujya mu ngira ugari wowe divo mejanje intambwe maze sohora forime yayo ya gatatu bise umurwa mwiza ni volume yakunzwe cyane imbere mu gihugu ndetse no mu mahanga icyatumye bayita hariho umurwa bifashishije amagambo Yesu Kristo yabwiye abigishwa be igihe yari amaze kuzuka agiye gusubira mu ijuru ababwira ko bagomba gusigara mu murwa kandi bakagendera ku magambo dusanga mu byahishuwe igice cya 21 murongo wa mbere aho tubwirwa ko hari umurwa mwiza tuziberamo ari wa Yerusalemu
kandi akaba ari umurwa tuzagira mu munezero n'ibyishimo. Kwakurari kwajyanaga nk'uko twabivuze no gukora ibikorwa bitandukanye mu iterero birimo gutanga amaturo ibyate guhanura ubusugire bw'itorero no kugaragara mu matsinda anyuranye ari mu iterero cyane cyane Mothers Union na Fathers Union. Nakuriye mu muryango wa Kristo, nkunda gusenga, nakunda kujya mu misa y'umwana, mbona ko ari ibintu byiza. Ariko reka nibande cyane kuri korari. Muri korari Ntaguza nabanje kuyikunda ntarayijyamo, nkabona batanga ubutumwa bwiza buciye mu ndirimbo binkumbuza nanjye gukora uwo murimo. Nyiri umunyeshuri nakuriye mu bigo by'abihaye Imana, nimwo nigiye bintera ishyaka ryo kuba uwihaye Imana umubikira. Nibyankundiye rero, ariko nyuma yaho maze kubona umurimo Ntaguza zakoraga, nifuza gukora umurimo wanjye mu buryo buciye mu ndirimbo. Ubwo rero iyo shyaka nararigwaniye kandi n'ibindi gukora ubu ngubu. Uko nakunze Ntiguza, naje ibyumba nje muri stage, ndangije ndababona bari kuririmba, numva ndabakunze cyane, mpita mbese kuri uwo wa mbere mpita nza muri korari kandi bahita banyakira. Ubutumwa bwanjye rero, nakuriye mu itorero Anglikane ndetse hano kuri katedrali niho twasengeraga, nkura njya muri Sunday School, najya niga mfata inyigisho za Sunday School. Hanyuma igihe cyarageze ngira imyaka yigiye hejuru, ngera igihe cyo kujya muri korari. Mu guhitamo korari, nahisemo korari Ntiguza mu makorari menshi ari hano kuri katedrali. Cyatumye nyikunda rero basohora volume yabo ya kabiri. Hari indirimbo yasohotseho yitwa Ubuhungiro, numvise mfashije mu buzima bwanjye, numva ndayikunze ndetse inkumbuza no kuririmba, bituma mpitamo korari Ntiguza. Namenye korari Ntiguza kuva mu mwaka w'1998. Igihe cyose baga bari kuri scene bari kuririmba, numvaga mbishimiye, numva ndabakunze. Bikubitira ko muri njye numvaga harimo umutima wanjye ishyaka ryo gukorera Imana. Nayimenye cyane aho nari ngereye mu mujyi wa Byumba ndi umunyeshuri. Icyo gihe hari imodoka twajyaga tugendamo mu gitondo, n'umushoferi witwa Barayavuga agakunda gushyiramo indirimbo za korari Ntiguza cyane, bituma numva nyikunze. Ndavuga ngo nanjye uwazajya kuririmba nkareba uko bimera. Nuko mbanje muri korari Ntiguza gutyo mu mwaka w'1999. Ubutumwa buciye mu ndirimbo ni ubutumwa buri wese yatanga ariko abikunze, akerera abandi imbuto.
biciye mu ndirimbo akunda umurimo w'Imana uko bikwiriye. Nkomeza kugeza kuri byinshi cyane kuko ikintu cya mbere mpabona nk'umuryango, mbabonamo nk'umuryango ndimo nk'abavandimwe kuko abamfasha muri byinshi. Ikindi nigira byinshi kubaho mu buryo bwa Gikristo, gukundana urukundo cyane, harimo urukundo. Ufite ikibazo ushobora kwisanzura ukagira uwo wisanzuraho ukamugisha inama, ndetse n'abandi banyamuryango b'icyubahiro ndetse n'abapasiteri ukabona mbese bikakubaka mu buryo bwa Gikristo. Muri korali Integuza bifite umumaro mwinshi cyane kuko ni abantu bafite urukundo, abantu bakundana, abantu bagufasha muri byinshi, ku buryo kubagira bifite umumaro cyane. Icyiza cyo kuba muri sosiyete cyane nka korali ni ibintu bidufasha mu buzima ndetse no muri urugendo turimo rugana mu ijuru. Bidufasha gusenga tukaririmba, kandi ijambo ry'Imana ritubwira ko uririmbye abasenze kabiri. Ubwo biradufasha cyane mu buzima tubamo, mu buzima tubamo dusenga dushaka kugira ngo tuzabone ijuru. Ibyo byose biradufasha iyo turi muri groupe. Nyamara ko nakorera Integuza numvisha muri ryaje mu gitekerezo kivuga ngo nge nifatanye na bagenzi banjye. Icyo gihe nari mushasha inaha ibyumba, ariko numva umutima wanjye n'urimo kusunikiraho cyane. Naragiye rero ndabegera ndababwira ko mfite icyifuzo cyo kuza gufatanya nawe umurimo w'Imana. Baranyakira, banyakira neza. Amashuri abanza ndabyibuka ndi mu wa mbere, nari umuririmbyi kandi nyoboye korali naririmbagamo yitwa Ibimenyetso by'Ibishya. Noneho uko nagiye nkura, nagiye ndushaho kubikunda uwo murimo wo kuririmba, umurimo wo gufasha. Ariko igihe cyarageze ngingiramo neza, guhera muri 2004 igihe nari ndi mu bihe bigoye by'ubuzima, biba ngombwa ko nganira n'umuntu ndamubaza ngo ni hehe basenga. Ubwo noneho andangira icyumba cy'amasengesho njyayo, ntangira noneho gukora umurimo w'Imana nzi aho mva n'aho nerekera. Nimara gushaka iyo umuntu burya ashatse biba bitumye agomba no kugira umuryango cyangwa se kugira abandi bantu agomba kuba yakwigiraho cyangwa se abana nabo basurana buri munsi, bityo umuryango ukaguka. Ibyo rero byatumye mbitekerezaho imyaka igera kuri imyaka ibiri rwose nkishaka. Na nyuma yaho ntekereza kujya muri korali, nzitekerezaho niba muri korali ziririmbira muri katedrali zose nkazitegereza. Korali twese duhuje ibyiyumviro byo kuba twajyamo, kandi nanone tugafatira urugero bayirimo. Rero byaje kurangira twinjiye muri korali Integuza, korali dukunda cyane kuko twayinjiyemo birumvikana dushingiye ku bayirimo n'uburyo bagendaga badukumbuza kuyibamo. Kandi ndashimira Imana ko yabanye nanjye, uko yakomeje kundindira mu murimo wayo. Korali Integuza nayigiyemo ibintu byinshi, cyane cyane yamfashije mu buryo bwo gusenga. Nubwo nari nsanzwe nsenga kuko nakuze mu rugo mbona basenga, cyane cyane mama wanjye nakunda kumubonaho imbuto nziza biturutse mu gusenga. Nanjye numva nagira ikirenge muke, nuko mbamo gutyo rero muri korali nk'umuntu wari usanzwe usenga. Ntabwo byamvunnye cyane, ndaza mbana n'abantu bakuru, murumva nari nkiri urubyiruko nari ntarashaka. Ndaza mba muri korali Integuza ndasenga, mbamo umuntu mukuru. Nyuma yaho nza kumenyana n'umuririmbyi wo muri korali Integuza twubaka urugo. Ubwo byarakomeje nza kugera muri korali Integuza ya hano Ibyumba, ariyo uyu munsi irimbamo kandi nkaba ndi muri komisiyo y'ubugingo. Iyo tuvuze amasengesho gusenga, harimo kwihana, harimo gusaba imbabazi, harimo gusaba umugisha no gusengera abandi bafite ubuzima butandukanye. Gusenga icya mbere ni ukuganira n'Imana,
kandi kuganira n'Imana uwayifashe nk'umubyeyi ikakora byinshi kuri wowe ni byiza cyane. Kuririmba rero byo usibye wenda no ko binanezeza umuntu ku giti cye ariko ni no gushima Imana, kandi iyo umuntu ashimye Imana irushaho kumukunda hanyuma nawe akayikunda mugahita mugirana ubushuti bwimbitse ukagirana n'Imana ubushuti bwimbitse nuko ibintu bikagenda neza mu buzima. Igitekerezo cyo kuza muri kwa integuza narayibonaga kenshi iririmba nkumva ndayikunze kandi n'abarimo nkumva ndabakunze bituma numva ngize umuhati n'umurava wo kuza gufatanya nawe, kandi kuva nabana nabo kugeza uyu munsi numva nguwe neza, numva ari korali nishimiye kuko igihe cyose ndi muri kumwe nabo numva ndushijeho kunezererwa Imana, kuko tugira igihe gihagije cyo kubana turi gusenga, tugira igihe gihagije cyo guhugurana kugira ngo tubashe gukora umurimo neza w'Imana. Cyane cyane ibintu byiza nshima muri korali Integuza bibamo, akunda kubamo ibintu byo gushyigikirana, umuntu ugize ikibazo bakamusura, umuntu ugize ibyiza ubona ari umuryango mwiza umuntu yagakwiye rwose kubamo. Nshishikariza n'abandi bantu bataba mu muryango uwo ari wo wose, si ngombwa kuba muri korali ariko nibura ukagira groupe ni imwe ubarizwamo nk'umuntu, kuko nta mugabo umwe uko byagenda kose ukeneye kugira ngo ubane n'abandi bantu bose. Icyo nahakundiye, impamvu ari nayo nahisemo korali Integuza, narayikundaga mbere y'uko nyijyamo, hanyuma maje kuyigeramo korali Integuza ikintu nyikundira turafashanya kandi mbona turerana mu buryo bw'umwuka mu bihe byiza byo gusenga tugira nabyo biranyubaka. Korali Integuza rero ndayikunda kuko ari nayo nahisemo gukora mu murimo ndumva byaye gatatu. Korali Integuza rero niyo ndirimbamo koko kandi ndayikunda umuririmbyi wayo. Kugira ngo nyijyemo n'ubundi nari nsanzwe nsenga, ariko ndavuga ngo umurimo w'Imana ntabwo wagarukira aho ngaho gusa mu gusenga, nifuza no kwegera abaririmbyi bakorana Integuza mbasaba gukorana nabo umurimo, kuko nabonaga ari intangarugero kuri njyewe kandi nkabona naririmba neza kandi nkumva ninyigiramo hari ikiziyongera ku buzima bwanjye, cyane ko nanayigezemo nkumva ubuzima bwanjye burahindutse ari mu buryo busanzwe mu buzima busanzwe, numvise umunezero wanjye wiyongeye mpuye n'undi muryango indi groupe nkumva bimeze neza, no mu ijambo ry'Imana numva ndimo ndatera imbere, bakanyigisha no kuririmba bakanyigisha ibintu byinshi. Korali rero nyikundira gushyira hamwe, nyikundira guhugurana, nyikundira gusenga, nyikundira kandi ko iyo buri umwe wese muri twa ifite ikibazo bagenzi be banza bakamufasha kukirangiza, nitwibagirwa n'abandi bari ku ruhande. Ni korali tirebaho, ni korali irenga imbibi ikareba n'abandi bari mu yandi makorali, bari mu yandi matorero, mbese ni korali ishaka ko abantu baza bakabumwe kandi bakagenda mu rukundo nk'uko Kristo yabiduhaye intego. Indirimbo yitwa Manura hambaye, kuko ingaragariza ko Uwiteka kuko ahambaye, Imana irahambaye ishobora byose, nta kintu Imana itakora, uyiringe byose irabiguha. Reka wenda ndirimbe ho gatoya. Manura hambaye, Manura komeye. Ya nkunda kuririmba mu buzima busanzwe, noneho nkirangiza amashuri naravuze nti Mana rero ubwo wabikoze amafaranga ya mbere nzahembwa nzayakuririmbiramo ndabikora kandi byagenze neza. Cyo turimbira karimo kamwe ukunda igitero cya mbere. Nkunda indirimbo yitwa Yakobo yakorana Integuza,
kuko twayiririmbye no mu bukwe bwanjye nashyingiwe ndayikunda cyane kandi ndirimbeho igitero cya mbere ariko noneho Yakobo Uwiteka wakuremye aravuga ati witinya naguhamagaye mu izina uruwanjye hari indirimbo nkunda cyane yitwa Mana urahambaye ndayiririmba mu ijwi ndirimbamo ijwi rya kane kagiririmba Mana urakomeye imbabazi n'urukundo ugira nibyo bitugose ntarindi turomfite mana ihwanye nibyo wankoreye Uwiteka ni wowe mungiraho niwemera ko nkorwa n'isoni kubwo gukiranuka kwawe unkize kandi umutabane ndatundengere ntacyo mbuza kukugarukira mana Nacyambuza kukuririmbira data no kugukurikira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye yitwa Mana urahambaye ndayikunda cyane iyo nyiririmba mba numva ndi mu mwuka kuko Imana yankoreye ibikomeye ituma ubuzima bwanjye buhinduka ubu kubaho nkorera Imana numva meze neza numva ntuje ntabwo njya mba mu bwigunge Mana urahambaye Mana urakomeye imbabazi n'urukundo ugira nibyo Kuririmba Uwiteka waranesheje amahanga yose aririmba izina ryawe ingoyi z'urupfu zadutaye hagati Uwiteka uratabara turabibona Uwiteka niwe mucunguzi wanjye naho naterwa n'ibikomeye byinshi Ankorera ibitangaza iminsi yose ibidashobokera umwana w'umuntu Uwiteka niwe mucunguzi wanjye naho naterwa n'ibikomeye byinshi Ankorera ibitangaza iminsi yose ibidashobokera umwana w'umuntu Uwiteka niwe mucunguzi wanjye naho naterwa n'ibikomeye Byinshi amore n'ibitangaza iminsi yose ibidashobokera umwana w'umuntu ahandi ntegereje ubwugamo Mana keretse mu mababa y'isumba byose dusaba umukiza wacu atube hafi twitegure kuzabana nawe iteka ahandi ntegereje ubwugamo Mana keretse mu mababa y'isumba byose Tuzaba umukiza wacu atube hafi twitegure kuzabana nawe iteka Nkunda indirimbo ivuga ngo murinzi we menyesha igihe Murinzi we menyesha igihe iwacu se ni muhero atijo rondijimye cyane uraca hanyuma kandi byare uko bingana titezi imana ye umenye ibyo bimenyetso bigaragaza kuzamwe kandi byare uko bingana titezi imana
indirimbo nyinshi ariko mu ndirimbo nkunda ni indirimbo ivuga ngo nugira umwete wo kumvira ijambo ry'Imana. Iravuga ngo nugira umwete wo kumvira ijambo ry'Uwiteka Imana yawe. Ruwo kwitondera amategeko yayo yose, Uwiteka Imana izagusumbisha amahanga yose. Hazagira umugisha igitenga cyawe nikimuvugiramo. Uzagira umugisha mu majya no mu masa, Uwiteka Imana zatuma babisha bawe baneshwa. Uwiteka Imana zatuma babisha bawe baneshwa. Ni korali ikira abanyamuryango b'icyubahiro bayiba hafi, bayigira inama ndetse no mu bufasha nibazuyaza kuyishyigikira. Ni korali yahuye n'ibyiza byinshi ndetse n'ibigeragezo, cyane cyane byo kubura bamwe mu baririmbyi banyuranye. Nubwo byagiye bibahungabanya nibyabaciye intege. Gusenga cyane byabahaye ingufu no kubakira hamwe. Yesu yaravuze ngo tuzabona ingororano tukiri mu isi, ariko ikiruta byose tuzabona ingororano tugeze mu ijuru aho yagiye kudutegurira. Ni urwo rugendo rero abanyamasengesho, ni urwo rugendo korali Integuza irimo, kuko igihe kizagera tukava muri iyi si tukimukira mu ijuru aho Yesu yadusezeranije yagiye gutegurira abizera. Ubundi hari ijambo ry'Imana muri Kiliziya Gatolika bakunda kuvuga, padiri aravuga ngo amashimwe duha Imana ntacyo yakongera ku bumana bwayo, ahubwo ngo ni twebwe bigarukira bikatugirira umumaro. Rero nashishikariza abantu kugira ngo bakore umurimo w'Imana babikunze, kuko kubikorera Imana y'ubwayo ihora ari Imana ntigihinduka, ahubwo iyo ubikoze neza ni wowe bigaruka bikakugirira umumaro. Rero abantu baze baririmbira Imana bakora umurimo wayo kuko nibo bifitiye umumaro. Ibyo rero ibyo numva nishimiye muri korali Integuza, ko hari aho navuye naho nageze mu by'uburyo bw'imibanire yanjye na bagenzi banjye. Kandi iyo ndi muri korali Integuza numva hari byinshi ngenda nyungukiramo, kuko tugira igihe cyo guhugurana tukabasha kugirana inama. Ibyo rero birafasha kuko binyongera igihe cyo gusenga, nkumva ndanezerewe, nkumva muri njye nguwe neza. Inama nagira abandi bagenzi banjye, yaba abari mu makorali cyangwa se abatari no muri korali, ni uko twajya tugerageza kwera imbuto hanze ku bandi bo hanze bose batubona, tukagerageza kwera imbuto. Uruhare rw'abaririmbyi Integuza gusa, twajya tugerageza kwerera abandi imbuto, tukagira aho dutandukanira n'abandi bo hanze batamenye Imana. Nabashishikariza kujya baza tugakorera Imana, kuko gukorera Imana binatuma witeza imbere. Kuko iyo urebye twebwe nyine turi mu murimo, ntago mbese ari ukuvuga ko ari twebwe turi inyuma y'abandi, bigaragara ko natwe twiteza imbere mu mirimo yo hanze. Kandi ni byiza kubukorera Imana, kuko n'ubundi iyo ukorera Imana bituma unashobora no kuba muri iyi si yo hanze, ukaba washobora no gukora n'iyi mirimo yo hanze uri mu bwitonzi, ukabasha kubana neza na bagenzi bawe, ukaba intangarugero. N'iyo waba ufite akazi bituma uba indakemwa mu mico no mu myifatire, dufatanije n'ijambo ry'Imana, kandi bigatuma udasayisha mu bya hano hanze muri iyi si. Niyo mpamvu nashishikariza abantu bose kuza tugakorera Imana tukiteza imbere. Ubundi hari ijambo ry'Imana muri Kiliziya Gatolika bakunda kuvuga, padiri aravuga ngo amashimwe duha Imana ntacyo yakongera ku bumana bwayo, ahubwo ngo ni twebwe bigarukira bikatugirira umumaro. Rero nashishikariza abantu kugira ngo bakore umurimo w'Imana babikunze, kuko kubikorera Imana y'ubwayo ihora ari Imana ntigihinduka, ahubwo iyo ubikoze neza ni wowe bigaruka bikakugirira umumaro. Rero abantu baze baririmbira Imana bakore umurimo wayo kuko nibo bifitiye umumaro. Ahangaha ntabwo iyo tuvuga ngo kubaka ubuzima bwa roho cyangwa se ubuzima bw'ubugingo n'ubw'umubiri cyangwa kumenyereza imitekerereze kuzamo, ntabwo rero ari igitangaza ko
amakosa yabaho cyangwa kutubahiriza amabwiriza, ariko iyo abantu batubahirije amabwiriza ya korali nko muri komisiyo mbere na mbere tubatumaho tukabibutsa amabwiriza ndetse n'ibihano bijyana nayo, akaba ari bwo buryo bwa mbere tubafasha kugira ngo bagaruke ku murongo. Icyo rero nkunda mu murimo cyangwa icyo nakundiye cyane korali Nteguza ni korali y'abantu bakuru, abantu barimo bakuru bize bafite ubwenge. Uyu munsi irimo abantu bize amashuri ya kaminuza benshi cyane nka 80 barenga kwijana. Iyo twicaye tujya imigambi tugatanga umurongo itorero ryagenderaho, tugatanga ibitekerezo n'ibyifuzo kandi bikubahirizwa nk'abantu bize, nk'abantu bafite intumbero, nk'abantu bafite icyerekezo. Indagaciro ziranga umukristo cyane cyane w'umuririmbyi ni nko gukunda ijambo ry'Imana ukarisoma uko bwije uko bukeye kugira ngo wumve icyo Imana ikubwira, kandi ugakunda gusenga uko bwije uko bukeye ukumva ikigeragezo cyose wahura nacyo ukizera ko ugisengeye cyavaho, ugatanga ibyo usabwa n'itorero, ukabana neza n'abandi, ukagira urukundo rwo gusurana hagati yawe n'abandi, kugira inama bagenzi bawe kandi ugashyigikirana byaba mu gutabarana cyangwa mu byiza, kandi ibyo byose bigaherekezwa no kugira iterambere, kuko ntabwo waba umuririmbyi ariko ntugire iterambere. Kristo apfira ku musaraba ntiyapfiriye itorero rimwe, yapfiriye abamwizera bose n'abamwemera bose bagakunda Imana no kwikorera. Imwe mu ndangagaciro nakagombye kuba mvuga cyane nashingiraho n'indangagaciro y'urukundo, rwa rukundo rutagira imipaka, rwa rukundo rukunda buri wese. Nari nayo mpamvu ubona korali yacu ibana n'amatorero atandukanye n'amakorali ava mu matorero atandukanye, ibyo bigaragarira no mu byo dukora umunsi ku wundi. Kuri uyu munsi ni korali imaze imyaka 20 ivutse, aho benshi bishimira byinshi byiza bamaze kugeraho. Ubu tuvugana kuri uyu munsi bamaze gusohora volume ya 4 bise Yesu niwe nzira. Benshi bamaze kwiyubakamo icyizere n'icyerekezo uhereye mu ngo iwabo. Hari benshi bamaze gushinga ingo zabo, ubona koko babanye mu mahoro, ubumwe n'urukundo. Korali Nteguza usanga bagira umubano wihariye hagati yabo wo gusurana, gutabarana, gushyigikirana ndetse no kuba bugufi bwa buri wese kugira ngo bubakire hamwe. Nta yindi korali nigeze njyamo kuva icyo gihe kugeza uyu munsi. Imyaka 20 ishize rero hari byinshi Korali Nteguza yagezeho. Cyane cyane igikomeye nuko yungutse abaririmbyi. Twatangiye turi abaririmbyi 11, ubu ngubu uyu munsi abaririmbyi amaze guca muri Korali Nteguza abarenze 120. Ni umubare rero utubutse. Ivugabutumwa ryaravuzwe mu bantu, kandi n'abantu twakiraga mu murimo w'uburirimbyi ntabwo nta kondisiyo n'imwe yari iriho uretse kuba uri umukristo w'umwangirikani. Uyu munsi iyo urebye aho amakorali yacu ageze, by'umwihariko Korali Nteguza, ubona ahantu hashimishije, aho abantu bashobora gusohora albumu ya mbere, bagasohora iya kabiri, bagasohora iya gatatu, uyu munsi bakaba bageze no ku ya kane, barimo kwishimira imyaka 20. Ngira ngo nicyo gushimira Imana, kandi iyo urebye n'icyerekezo ubona ari icyerekezo gitanga ibyiringiro by'uko umurimo w'Imana ugenda waguka, kandi ko hari byinshi byo kwishimira ndetse n'ibindi byinshi tuzagera. Iyo hari amatsinda nk'aya nka Korali Nteguza dutange tuvuge nk'urugero, iyo hari igikorwa mu gikuri cyo kubaka itorero nk'abaririmbyi nitwe ba mbere, kandi tubigiramo uruhare kandi uruhare rukagaragara ndetse n'ubuhamya tukabutubutanirwa n'ubuyobozi bwite bwa paruwasi ndetse n'ubuyobozi bwa diyoseze, usanga abakristo bari muri korali, abakristo bari muri ibyo byiciro aribo bihutira cyane cyane gukora imirimo yubaka itorero, kuko hari aho turi kuva hari n'aho turi kugera. Mu minsi iri imbere rero turateganya gukomeza kwagura korali yacu mu bijyanye n'uburyo bw'imiririmbire, tugakomeza tujyana n'imiririmbire igezweho ndetse tugatsura umubano n'andi matsinda n'andi matorero atandukanye, ndetse tukagura n'ibikorwa dukora ivugabutumwa ryacu aho riri mu ndirimbo gusa, ariko tukaba dushaka twifuza ko ryaba no mu bindi bikorwa, ndetse harimo n'ibibyara inyungu, ariko byose bigamije guteza imbere umurimo w'Imana. Birazwi ko kenshi
buri umwe agira kamere cyangwa imico inyuranye n'undi ariko iyo bahuje nta kiza nkabyo. Ibyo rero nibyo muri korali ntibuza abaharanira kugira ngo barusheho kubakira hamwe no kugira icyerekezo kimwe ngo bakume kugira ngo barusheho kwamamaza ijambo ry'Imana ndetse no kubakira ku bumwe. Murakoze ngira ngo iki umuntu yanaheraho no gushima Imana ko yaremye umuntu ndetse ikamuha n'impano zitandukanye, kandi izo mpano yaziduhaye mu by'ukuri kugira ngo tuzikoreshereze tuyishima tunahimbaza kandi tuzikoreshe mu murimo wayo. Ni muri urwo rwego rero nk'uko mubizi umurimo w'ivugabutumwa ni umurimo ugira ingeri nyinshi, habamo ubutumwa dukuye mu ijambo ry'Imana bivugwa n'abantu bahawe impano zo kugabura, ariko hari n'abantu noneho bakoresha izo mpano zo kuririmba nabyo bikaba uburyo bw'ivugabutumwa. Muri iki gihe tubona abantu benshi bakunda kumva indirimbo zo hanze ndetse ugasanga zirabajyana mu bindi, ariko turashima amakorali akorera umurimo muri katedrali ndetse no muri diyoseze mu yandi maparuwasi yuko uburyo bakoresha baririmba bategura amakonseri bategura ibitaramo ni bumwe mu buryo budufasha gukora umurimo w'Imana, kandi ba bantu rimwe na rimwe baba bahuze badashobora kumva ijambo cyangwa kurisoma ariko bakumva injyana ziri mu ndirimbo ubwazo uko ukabona barazishishikariye kandi ukajya n'icyo bikora ku mutima wawe. Muri iki gihe rero turashima rwose ko amakorali yatubereye kuboko kw'iburyo n'igikoresho cy'ivugabutumwa kandi bikagenda bituma umurimo w'Imana ujya imbere, ari nabyo bitanga ibyiringiro byo kuzabona ingororano kuri benshi ndetse no ku bwami bw'Imana bukaza mu bantu bacu. Birazwi ko kenshi buri umwe agira kamere cyangwa imico inyuranye n'undi ariko iyo bahuje nta kiza nkabyo. Ibyo rero nibyo muri korali ntibuza abaharanira kugira ngo barusheho kubakira hamwe no kugira icyerekezo kimwe kugira ngo barusheho kwamamaza ijambo ry'Imana ndetse no kubakira ku bumwe. Integuza rero mukomerezaho mukomeze gukora muri Kristo Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye. God.
sani manu kamiga wani wose kopa mahoro yawe singa ya visi watanga.